Reka twongeye tubaye kaze kuri channel yacu ya GB Sports TV tubabwati mu gubwe neza cyane twe turabakunda cyane turi GB Sports TV mu kiganiro cyacu cya tuganire sports show mu bisanzwe ngiye wumva ni Pipen mwa muri kumwe mu kiganiro ubugiye kuyobora mari kumwe na Patrick muri studio ndetse na Gadi Patrick amutse neza amutse neza cyane Pipen ngwa mahoro enda mahoro kabisa isa Gadi meze neza ah meze neza cyane nubwo ibyaye byishwe byayishuwe kumugoroba ijoro ryatambutse ubona ariko rwose happy aya nabyo tujye kuza kugaruka tubiganiraho tujye kuganira ku ihembo bya Barondo cyangwa se ibihembo byari bitanzwe kumugoroba uwegukanye Barondo ndetse n'ibihembo bigiye bitandukanye tubasubye tubigaruka ku mugani w'i Burayi ni bande babihawe kuki babihawe ubundi abo bose umve nimba abawe babashije kubona ibihembo tubasukuganira ku ikipe ya Manchester United ho gato cyane tubabuze gutindaho tuzi kuganira no kuri mu papa w'umwe espanyol wariyobowe niwe wariyobowe itsinda ryo muri rya football muri Espagne iyo wariyobowe efe yabo undi muri ya rukundo ni Arba Arbales Luis Arbales Luis Arbales wamaze gufatirwa ibihano bitewe n'ibyagiye akora nyuma aho Espagne rero abantu benshi ni bari baramubonye Tebas ubura niwe urakunda kuvuga cyane ayo ayoboye ligue ligue urumva nka Premier League ari umuyobowe efe anoboye Premier League niwe wariyobowe la ligue niwe nuza efe yo muri Espagne batandukanye cyane. Rero tubasuka umuganiro gato cyane gusa tutarakeneka twitsana ko dufite platform zacu za social media nko kuri Instagram turiho nka GB Sports TV bifatanye ukajya kuri Facebook ni Gikonya ukandika Gikonya ugasiga kanya brother ubundi ukatujya no kuri WhatsApp ukajoininga ukishije imikiganiro tuba twagushyiriyeho description mu kiganiro usanga link uhitamo iyo ubona muri izo ebyiri ubundi ukajoininga tukana mu muryango wagutse wa WhatsApp mugari wa GB Sports TV ubundi rero mu makuru yacu tudavinzemo twihuse cyane kumugura nkuko Gadi yarabikomeje Patrick hari ibihembo byari bitanzwe ku mugoroba ngira ngo twari kugiye mu nyamukuru Barondo cyari gitanzwe kigahabwa Lionel Messi umuntu yakibaza Lionel Messi twagiye tubigaho bati bashobora kuba bayimuha tunavuga ko umuryango wabwiye ngo bitegure ariko kumugura kwa Bandur injyamu ni ya karindwi ya munani sorry hangana abakunzi ba Messi kandi kuzigabanya ariko zyarayitanzwe iramuhabwa kuri mukano kwa kwishusha football kuri podium yamaze imyaka ishyika mu ijya muri 20 na Cristiano bahanganye ubu tuvugana afite muri France igera muri ebyiri eshatu amurusha mwishyura football bihagaze gute muri kano kanya kuba bakubanagaho bigiye bimeze bite kuba yegukanye Ballon d'Or ku mugoroba rwanda rwa Messi ikintu navuga kuri Ballon d'Or hagati ya Messi na Cristiano nta ari ibintu byinshi kuvuga ngo baranga ikintu cyonyine cyonyine njyewe ndahora mvuga Messi yarushije Cristiano muri karriere ya football ni World Cup yonyine cyo kintu yamurushije bye cyo kintu giye cyambaye navuga bahuriyemo babarahuriyemo bose batabonye bakagitwaje nta kibona naho bya Ballon d'Or ibyo hari nizo na Messi yagiye atwara tena zimerita okay rero urumva Ballon d'Or yo kuwa ni igihembo gitangwa kandi akenshi hazamo n'amarangamutima abantu batora sibyo urumva ni ibintu abantu batora ariko ikintu kimwe kariyeri zabo z'abantu umwe ngiye mvugira ikamvuga igira nange yatanemera nka bati Messi ndarigwa ikamba ryo kuri wa mbere kuri muri football kugeza ubu imbere ya Cristiano ni World Cup yonyine yamutwaye bose barayikirya bose barayitabiriye sindi buvuge ngo umwe yari afite ngo wenda ikipe ikomeye ngo ninga buri mu ikipe yoroshye ibyo ntabwo turi bubigeho ko n'uburyo tuzajya tugenda no kuzikompara zose zirakomeye ntabwo tuvuga Cristiano ntabwo ari we muntu ubigeze ntabwo haranti tuzavuga ngo ngo impamvu zatinye igikombe cy'isi muntu ko adafite ikipe ikomeye kandi hari abandi bageze none se ubu tuvuga ku Croatia cyangwa Maroc zari zikomeye cyane ntabwo zifite ibyadani ariko gukora cyane kugira ngo nayo ikipe igeze ku musaruro wayo no ikiza cyabo bombi Cristiano agakina azitwa ngo ngonge igihugu cyane cyane gifite abakinnyi boroshye ko ya cyisi cyayo ni 22 iki Messi yatwaye Portugal nayo yari merite wenda bitandukanye yari merite nayo yari ritaye ariko ingi rwose iki gikombe kigeruka Messi yatwaye abona ko nawo amahirwe yo gutwara igikombe cy'isi Portugal yari inafite inavuyemo rwose ari nawe yikuyemo urubona ko urumva nyuma yo nyuma generation yabo yari pauvre ya Cristiano harambere urumva mbere yari ikipe yoroshye aho ngaho ijya gutwara rero ikamba kambigwa abantu bari tuvuga tiguyeho ariko yari itwara urumva nyuma yo gutwara rero ubona ko Portugal nayo yagerageje itegura ibintu byayo ijya ku rwego rwo hejuru Argentine nyuma y'2014 generasiyo yari batwaye aribwo bakomeye yabaye nkigwa iba nkigwa barongera batangira bundi bucyayo kuko twabonye 2018 bafite ikipe itari mikino na kimwe pe ariko byibuza nyuma y'imyaka ine baragerageje barakora barategura bazamura urwego ubona ko ni ekipi iri tayari so kugeza ubu ngubu rero
barondore nibyo yayitwaye ariko ewa nibindi byo Messi nyine ubwo nibyo nawe ndakeka ari ya nyuma simbona ari ende azatwara nawe Cristiano yabivuyemo n'ubundi nibintu byawe nawe n'abantu babaye n'inabwo yari arimo eka nanjye ntabwo ubona ko iyi barondore ya munani ntabwo ngiye imundi imaka imaka za Cristiano Messi n'ubundi ntabwo uzazikora mu baturage nabyo nibyahinduka umuntu we nimba aramaze kwishyiramo Cristiano n'undi aramaze kwishyiramo Messi azaguha ingingo ndaguha ingingo zaba arizo zaba satarizo nyine byararangiye ahubwo reka tujye muri ishusho ivuga gushya Messi afite iki iki cyatumye Messi atwara izi Ballon d'Or umunani twese tutabeshyanye Messi niwe mukinnyi umateka yacu turabizi twese mu mukinnyi nabaje kubonesha amaso yanjye niwe mukinnyi wari ufite tara idasanzwe kurusha abandi bantu barabo bose nabaje kubona amaso yanjye Inatirere ariko nanone mugenzi wa Cristiano Ronaldo uko nabwo avuga Messi tumugeranyije na Cristiano ibibaho niwe mukinnyi nange nabonye wari ufite tarano imbere y'izamu idasanzwe washobora gutsindisha kuguru kw'imoso ushobora gutsindisha kuguru kw'iburyo neza ushobora gutsindisha umutwe ushobora no kuba yajya muri duel kwa afite taye akaba n'umuntu mukinnyi wari udafite impano ubura Cristiano ntabwo yari afite impano yo kugora rwejo cyane nka Lionel Messi cyangwa se yewe n'abakinnyi benshi banganya n'impano nawe bari no gukina aka kanya ariko yari umukinnyi w'umukozi ijana ku ijana yesefte discipline ha ya hard working ubona ko ariko Messi yari umukinnyi ufite impano ikanganye buri muntu wese ahita yibona akabona ko Messi rwose ni ibintu karemano kavukire yifitiye muri we Ballon d'Or rero munani yayitwaye byiza kuri we gusa ari muri Inter Miami nawe ngo itazakirana n'imikino ya nuza yabagira buri muri nuza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagira ukuntu amakipe umunani ya mbere ajya gukina nuza barage babyita barage babyita ni playoff bajya gukina playoff ikipe rero ntabwo yabashije kubikora Inyatsi zirimo yari ya 15 ubwo wenda 16 ubwo wenda tubabwiye wenda n'urutonde rw'abatwaye icumi ba mbere cyangwa se 20 ba mbere kuko nabonye batora abantu 30 muri Ballon d'Or bari abantu 30 babane ngo inandro na narimo nawe wa Manchester United niyo mukinnyi w'inyuma abantu biri bazi Lionel Messi ni uwa mbere rumvikana Erling Haaland yarandiye aba wa kabiri wa gatatu ni Mbappe abo babiri nyine ubwo mwaka utaha turabategereje kuri podium bahanganye wakani yabaye Kevin De Bruyne ashobora no kuzaza ahanganye nabo ako mvune yaramukoroze cyane gatanu Rodrigo gatatu Vinicius Junior Rodrigo uyu ngo gatanu Rodrigo muri Man City no Man City yitwa Rodrigo cya Rodri yari ni Rodrigo wangi kuri Jesse yamanitse Rodrigo hano siko mbona abo hano kuri gatanu ari Rodri harya Real Sociedad bitaye Rodri nawe Rodrigo. Okay. Vinicius ni wa gatandatu, karindwi ni Alvarez. Umunani Vitor Osimhen, Bruno Silva ni wa cyenda, Modric ni wa cumi. Abo ni icumi ba mbere, wenda Salah ni wa cumi na rimwe, Lewandowski 12, Bono Zama wa Maroc ni wa 13. Gundogan wa 14, Martinez wa 15, Benzema 16, Jude Bellingham 18, Kvyat Kranskaya 17, Bellingham wa 18, Kenny wa 19, Martinez wa 20, Griezmann wa 21, Griezmann, Kimmin yageze finali y'igikombe cy'isi, Kimmin Jay, Andre Onana yarangiriye aho 23, Bukosaka 24, Gravadiori 25, Jamal Musiala 23, Nicolò Barella 27, na Martin Odegaard arimo aho ngaho nawe, Martin Odegaard 28, Kolo Muani nazi impamvu yajemo, nanjye nabuze impamvu igikombe cy'isi yakinaga, Frankfurt aho yari iri turahazi, ariko namubonye 26, mu gihe wa nyuma Luis Diaz wa Man City. Tubutsa ko muri uru rutonde rw'abakinnyi 30 byibuze tubonamo Abanyafurika batatu. Abanyafurika batatu nibo babaje kuzamo uwitwa Andre Onana, uwitwa Youssef Bonou ndetse na Mohamed Salah ndetse na Victor Osimhen ni bane. Yes, si Messi gusa rero ku mugoro wabonye Ballon d'Or gusa mu bagabo bayitwaye no mu bagore muri Espagne uyu mudamu ukinira ekipe ya FC Barcelona yitwa Aitana Bonamite. Aitana Bonan. Ni iryo zina ry'Icyesipanyoro mu bwo buryo. Nawe rero akaba yegukanye Ballon d'Or mu bagore ku mugoroba. Ngira ngo niyo cyo ya mbere. Cyasa niyo cyo ya mbere. Ubundi twaragaribuka yese wandi
nagaragara nari mwiza ikuntu wanaga ni namavu ayimo uvande mwese urumva eh nyaba yibereye ijisho ko gusa duce n'ubundi bihembo byagiye bitanga ubwo ni barondo naye nkumeje ku mubagore byagiye bitanga n'ubundi nyarwagira tubwira wenda ari igihembo bita Copa Trophy igihembo ubundi abantu bakigiranye na nuza na Golden Boot Golden Boy mungu bariza abandi ukiri muto urasi imyaka 20 gusa wenda ikindi cyo bitandukaniye cyo nuko ari cya France football kitari cya FIFA niyo mpamvu cyo kitwa Copa Trophy. Jude Bellingham rero niyo wagitwaye abo wa mbere bakurikirwa na Jamal Musiala yatsinze Jamal Musiala ndetse na Pedro bari kuri podium Kamavinga wa kane Gavi abo wa gatanu gatandatu abaza FIFA Moni Alexander Bardo wa karindwi umunani Antonio Silva wa Benfica Rasmus Hojland wa cyenda ndetse na A wahi abo wa cumi. Yes, nuko kumugura aba ihembye gindaga bitangwa gusa. Hanyuma witwa Vinicius Junior aba agira atsindira igihembo cya Socrates Award. Igihembo cy'umukinnyi wagaragaje fair play. Abantu benshi bakavuga igihembo bakimuhaye bitewe nuko yagiriwe ironda. Ironda cyane. Ubundi igihembo cyangwa umukinnyi wagize fair play kurusha abandi. Wagaragaje ibikorwa by'ubumuntu. Ariko iyo nta namba agira. Ariko ubona ko nuko nyine ari byo byamubayeho ko Philippe Rey mu kibuga wana nayo pe nabonye bamurika ko afite mu mushinga urimo miliyoni ebyiri yatangije ibihumbi 350 by'amapawundi ugeze kuri miliyoni ebyiri z'amapawundi zirenga wo gufasha abana bakiri batoya kubishyura amashuri hara mu gihugu cya Brazil. Ubona ko iki kintu cyamusunitse byakongeweho na bino bintu agahita agitwara n'abakubwira ko perezida ajya ziri ubu ntabwo ageze muri ibi bihembo atazi ko ari bubitware Tuhano buri bukasa. Nabwo asa namukinye urimo. Sinarugize ko babwira abakinnyi ba Real Madrid ati nta numwe yemerewe kujya muri ba bihembo. Ko nta kintu tubitware yo muri bwo mugira yiki. Umva Perez rero nabwo amuyobye. Yes. Na Erling Haaland ne bamwe igihembo ku mugoroba. Mura trophy yabwo umukinnyi wabaye top scorer. Niyo ukinnyi utsinda ibitego byinshi kurusha abandi bose umwaka washize. Bakitira Mura. Uwitwa Gerard Mura w'umudage mwataka umudage ukomeye cyane. Batajya muri Thomas Mura bangawe. Batayo Gerard Mura. Hanyuma ikipe ya FC Barcelona ino yabaye ikipe y'umwaka, ikipe y'abagore mu bagore ariko yabaye ikipe y'umwaka nyuma yo gutwara Champions League birumvikana twara La Liga. Urumva uko waruka abantu bavuga ikipe ya FC Barcelona umuntu wahita akatira nkaho ngaho yavuga ati ahura umuntu ntiyasaze. Ashobora kutavuga ati atumije. Ni FC Barcelona yabaye n'abategarugori n'inyine niyo yabaye ikipe nziza y'umwaka. Hanyuma ikipe yabaye nziza y'umwaka mu bagabo ni Man City birumvikana byinshi yatwaye etiyo itsinze nyine Argentine itwaye igikombe cy'isi. Hari n'abasi babikoze bavuga ati ko mwa ikipe yo mwafuvureje kuki iri kubigeraho mutamufuvureje gusa niba tuyobye mu Messi nyine yayitwaye. Umuzamu nyine yabaye Emiliano Martinez umuzamu mwiza nawe w'umwaka imyaka 31 umuzamu afite histori ikomeye cyane yarazi ko zakina n'umupira ariko tuzabukorera icyegeranyo cy'umuzamu mwumve ukuntu kugira ngo akine umupira byamugoye. Emiliano Martinez akaba umuzamu w'ikipe ya Aston Villa kugeza kuri ubu ikipe ya Argentine. Ariko senario yabayemo ni ukumuboyinga ubwo yaje gufata iki gihembo abafaransa ntabwo bari kumubabarira nyuma y'uko babuje igikombe cy'isi kuri Zeofe yakose ya Colomoni ndetse n'amapenalite yagiye akuramo abiyemeraho cyane akora celebration zidasanzwe ubona ko nyine yabatsinze nyine yabemeje yatsinze wa wundi Bono ndetse na Edison Moraes ni bimwe bya Trophy Copa nicyo Bellingham yatwaye nyine Yes, nukuru byagaze ku mugoroba ni ibihembo byari bitanzwe ku mugani w'Uburayi bihabwa abakinnyi babasha kugenda bitwara neza muri sekiteri zabo bakaba bagiye babyirukana nk'uko tubiguciriyemo aho ngaho hose tukubwira uti amakuru nk'aya ni kuri JB Sports ntiwagenda uyasanga tukubitse kugenda kuri subscribe utarayikora tukaba tugira tubimana muri kino kiganiro umunsi ku wundi unakora share ndetse na like rero aho ngaho munyemereye mwagahome nimba ntacyo mbaniganye ku ijambo kuri ibihembo byari bitanzwe ku mugoroba tujye kuri ikipe ya Manchester United turi cyose cyo gatoya tukireba ku mutoza ndetse no mu busatirize bwabo ubundi tube twahava. Hari cyose muri Barudo njyewe si mu bintu biterwa n'abantu rega ibi ni ibintu abantu baba batoye se umuntu wajya kucisha umuntu mahitamo ye ntabwo mwabyumvikana rumwe zijana ku jana n'abagera gute wenda majorita ari ukuntu mubyumvikana ariko n'ubundi ari wawundi nawe ufite umuntu wafana kara yari bijyanye n'amarangamutima ntabwo wamwumvisha ngo bajyanye. Bashyizeho kriteria nimugoroba abantu bifashe ku muntu.
ni criteria byagaragara ko rwose nyiri Ballon d'Or aswe ako byavuzwe kera bya bimaze ni ibintu babyavuzwe cyane ahubwo ndi cyo twa ibintu biterwa n'abantu nako turika turi iyo turi gutegereze ni yabo basore urubyiruko rugiye kuza kwihanganira kundi kubabona ari benshi kuko tugiye mu rwego ari rumwe nta bintu byatari bihari tugiye kubabona Ballon d'Or abantu zageza batatu ba mbere kubatora bizajya biba ari ikibazo agusaba arazwa ntabwo ndabona abantu simba na Mbappe na Haaland bazaba muri batatu urumva Mbappe na Haaland bazaba ni kwari champion cyangwa ibiyaka cyangwa se urumva nyine bizajya bigenda gutyo urumva no agongwe nakakantu ka equipe y'igihugu mu gihe cyose azajya bande azajya bari urumva nabwo imamwe bizajya bari maka urumva muri Manchester bizajya byagenze neza none bigera mu mikino y'ibihugu usange byamugonze none usange babandi naberega nabo bazabanganye nabo nako bazaba mu equipe mara stere none nabo zajya usanga amakipe yabo ari byo yakoze yega nibandi se Mbappe na nuza na Mperenga kibazo se Mbappe na jemi Real Madrid ubwo bazajya bazari babi ako se Mbappe rona muri Madrid azaza izajyayo rizo zagumaza kuba muri ekipe ya Gipepo reka ibyo byatuba tuzatureba ku meze aha nayivuyemo akitari ya gusa kuri ekipe ya Manchester United sinzi aho tujye kubata ko wenda tujye kwibanda kuri uyu munsi ariko icyo cya Manchester United yo gishobora kuba kiri mu mizi cyangwa se n'ahandi hose mu mitwe kuko nyuma y'umukino wa Manchester United umutoza Erik ten Hag n'itangazamakuru ashinza abakinnyi be kuba batarakoze tactique yababwiye mu mukino cyangwa mu gitego cya Erling Haaland ibyo yababwiye ntabwo ibyo bakurikije hari ukumva ibyo umutoza akubwira avuga ko abakinnyi be tactique yababwiye gukoresha mu kibuga n'ibizo bazikoresha bikaba byavuye mu makosa yo kuba igitego cya Erling Haaland kigira Chapinet cya mbere cyivuga ko ari cyabiteye kuba nuzayisanzemo ari benshi muri boxi bajya kuvundira umupira mu hariya bajemo ari benshi bivuga ko umutwe yatsinze nanone kuri onana bavuga ko ari zo tactics ne yagiye kane bimenyetse bigaragaza yuko ibyo bagiye bakora bikabaviramo amakosa ari bimwe mu bikuba abanzi kubaheza tactics z'umutoza ubwo umuntu yanatibaza ati abakinnyi bakuba kubaheza tactics z'umutoza cyose n'icyo cyacyo cyose cy'umutoza batumvira mu ubwo buryo aho no kibazo ni ipfundo rya byose bibi aho twese twarabibonye hari urajya kubatira igitego cya kabiri n'ubundi nana yamaze gukora save the same itari n'imwe ahantu hamwe nyine ndimo yaramaze gukora save y'umutwe ya Haaland bisa ahantu hamwe barongera babisubiramo ahagaze wenyine nabwo arongera bisubiramo ubwo sinyeka ko yari kukibahusha bwo nono njyango aho rero nakomeza kuvuga ati tactics n'imizi bazikurikiza ese nanjye nibyo ndi kwibona ese koko n'abakinnyi batari kumvira umutoza cyane umutoza nawe ubwe ubushobozi bwe muri bukema ngewe icyo navuga kuri Manchester United ikigaragara cyo uyu mutoza yamaze gutakaza dressing room byararangiye bigaragara cyane kuko niba bazamubwira ngo muzuka akabivuga amakuru ejo bundi yasohotse avuga ko uwitwa Bruno Fernandes nyuma yo guhabwa ubukapiteni atabyifuzaga ahubwo yabikoze kugira ngo respecting umutoza voko atarakigiye kuba ari magwema mukura ku kapiteni we nago ngo yibonaga nka kapiteni wa Manchester United kandi yasanze hari magoya mwongereza ikipe bahita mubera kapiteni uko kanya nago bako ko dressing room cyangwa squad ya Man City fusaga bira bintu tuzo kuba ndura kapiteni bifuza ku backinga hari magoya cyangwa se hari magoya akirukanwa akazoresha bakabona ko afata igitambaro uwo niko diru zari zimeze ubona kane ko bari bavuga ko agiye gusohokamo biraza kugenda bite indi diru ikindi kintu cyabaye senariyo ni ukwirukana Cristiano Ronaldo dressing room automatically bavuga ko yahise ayitakaza uwitwa Diego Dalot uwitwa Bruno Fernandes uwitwa Jordan Sancho umusore witwa Garnacho we anaserebura bikora Anthony aba basore ni abasore benshi bakubwira ko Cristiano Ronaldo ari uwo moto wa bakuze bamureba ba Rashford Rashford yigeze kuvugira ati njyewe nakuze ndeba videos urumva abo basore bose kwirukana umuntu nka Ronaldo moto wabo ba Rashford kandi wari top scorer senze yari yabanje mbere yo gukuza Cristiano Ronaldo yari top scorer muri batatu ba mbere batsinze itego byinshi muri Premier League numva rero bamushije ari Mosara misana Mosara akata wa gatatu ndumva rero ariko nimba Cristiano yari umukinnyi mu kibuga nimba mu kibuga ukina bagenzi be bakemera kumurega ati nta kibazo twe turagukorera nushake ni wateke nushake ni ugire gute umwe umukinnyi abakomeye nanga ari umukinnyi byuka mu gitondo kugira ngo vira hano urumva iyo bikoze gutyo nkuko gade yarabivuze nakomerezaho dressing room bayitakaje bayitakaje babyarangiye
ahita ko nono ikindi irindi kosa nika ko byo bura abantu Cristiano Ronaldo wenda ese agenda vaba mu itangaza makuru afuga bera bintu kuri Man yo bituma n'abafana ba Man baturuka bamurakarira mukuntu ni bajye ku kibazo cyuko yari ko ariko ikindi kibazo ikindi kiri kubitera cyatumye imbarutso cyane afuga ngo niyo mbarutso itumye Ten Hag agizangaha n'ukwirukana muzamu David De Gea nago witwa Andre Onana kuri match ya Manchester yakoze reri bavuga ngo niyo watanze ikipe oya oya ahubwo ikibazo cyabaye kuri David De Gea. David De Gea umwirukaniye iki cyangwa umurekuriye iki bitandukanye na Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ushobora kuvuga ati wenda muri pressing ntabwo yabikoraga none amukinishe bikagaragara ko nuri no kumukinisha ntabwo umwiyumvamo biragaragara ariko David De Gea we ushobora kuba ntabwo atangiza umupira ariko yakinye imikino yawe yose hafi ya yose uwo mwanya wa gatatu yaguye wawugezeho kubera we kimwe cya kabiri muri Europa League wakigezeho kubera we urumva ama nuza performance zose turuzizi ni David De Gea zigwesheje ariko murashobora kuri David De Gea bite na none kuna yagiye kuza ashobora kwategura ku muzamu wa kabiri urumva banire ni ndimba n'abantu n'abantu bitere cyo akibaze nka De Gea abakinye amazi imyaka 3 abana nabo abagaze amazi imyaka 12 miliyo kipe bose baje bamusanga umva kuri baba bamwubaho umukinnyi none n'agaciro bari bazi neza ko abafitiye uri atansiyo uri umukinnyi babakinnyi muri ekipe babaziranye babaziranye bavuga ati uyu muntu niba ari hari aba yumva nawe ari security yumva yirekuye avuga ati wanarabimeze sa kuko ngo umuntu nk'uwo rero bose barahindukiraga mu izamu nta gisigaye bazi igitego cyanjye mu bafana arayijabuye ayikuyemo bose agati nawe wabagabaga ati nta na kintu na kimwe Ten Hag gashobora kubumvisha yanabasobanurira bavuga ngo yirekuye De Gea nuko bitasohotse cyaba tigeze bavuga ariko hariya bose umurongo nta n'umwe uvuyemo bose nta kintu kimwe bose barabashaka kumva gusa mu ariko David bavuga ko yari n'ikiraro cyavuza abantu bakoresha ururimi rw'icyongereza igifaransa n'ikinyarwanda muri Manchester United ko David Gea bavuga ko yari afite izo ndimi zose asivugaga neza buri abantu bakoresha inyimi cy'icyongereza nk'abanyaportugal abana ba Diego Dalot bagaye naco babaje muri Man ari bashyashya automatically baba bakoresha ikirimi cyacu iwabo nyine cy'icyongereza yarabahuzaga hakaza ababongereza yaramaze imyaka myinshi muri Manu bose baje bamusanga bose yabaga ukuntu yabahuzaga yarazi kubana n'abakinnyi cyane bigatuma bikira no kugituta umuzamu witwa Andre Onana buri kintu cyose akoze baravuga ngo De Gea ari gukora ibirenze ibi haba kubwira ati nubwo turi kuvuga ngo yitwaye neza kuri Man City harakubwira ati De Gea yitwaraga neza Man City bakayitsinda baguha nka sezi ishize bayitsinda mu bitego bibiri kuri kimwe yakoze save z'akataraboneka Onana akagira ikindi kibazo kimwe cyo guhora tukaba defensive bamagaze imbere uko bakoze ikosa kandi birabintu nabyo uko utuka mugenzi wawe mu kibuga ushaka kumwereka ko ari umuswa nta kintu amaze niko nawe uri kugenda ugira iki ubiyangisha ejo umutoza aragukira mu kibuga nabo batagushaka bazajya babereka bigenda ushaka ko batuke yumva nawe ubwe bitewe n'umutwe we nawe turamuzi ntashobotse nawe ubwe uri umutoza ikintu keretse kuba yavugana nabi n'aba defensive si ngombwa buriya kuri iyo urumva bigitangira deja bigitangira deja buriya akabwire pipe n'ubwo ibaza ariko uraje uri mushyake n'ubwo kigera muri ekipe tangiye gutuka abantu basanzwe none bite na discipline ushobora kuba wabyumva ko ndibaza ko matches zitamutse bitagaragaye cyane abikora numva ni kira kindi kintu kiba kiri mu muntu ntabwo ari ikintu wenda ashobora kutabatuka ariko ikintu kuko bakankamira abazamu bari moderne muri iyi minsi ba Ederson ba David De Gea abazamu benshi wabonaga ko wagira ngo bishimirwa ko bashotwa ukabona arashotwa nanubwo abwira abadefense ngo mpagarare neza ibyo najyaga nakibaza kuki David De Gea atabwira abahari Magoya bajye bihangana bahagarare neza bareke kumwitsindira nyine urumva iki kintu hari ukuntu umukinnyi ashobora kukishimira akavuga ati ibyo uzi uyu muntu arimo arambakinga ariko nanone umutoza wenda bikamubabaza kuvuga ati umuzamu ajya avuga ariko hano umuzamu mushyashya mu ikipe uri mushyashya mu ikipe ugomba kugenda gake ugomba nyine kugenda usanze iyo saro babyemerwa nawe ugomba kubyaza ibyo ugomba kuzabiza nawe ariko nibaza ko ku kibazo cy'umuzamu cyo bitewe n'ibiba bikwa biri expected kubitewe n'imihindukire y'imikino ya football kandi nuko bagaridiye ibintu nka biriya bamuzamu kuvuga cyane kuriya kuba yarakara kuba bamutse ibitego bingana kuriya dutuma kubibona cyane muri football bari gushaka gukina iri moderne tuzayibonamo cyane nibaza ko
bitazanagira bitazanateza ikibazo gikomeye cyane kuko ni ndi kumutoza shabu deja byaragiteye eh nyine umutoza mutashaka gutegeze urebye ni kumutoza shabu gukina ashaka gukina umukinyi we winye w'umwizamu aza gufasha mu defense nyine ibyo bibyo birumvikana kandi niko yabitekereje akatsa ari ngo ati naye tari kwa degree kuri mako abana naga mfasha muri ibyo bintu kandi ibyo ashaka gukina ngo we yatekereje hafi ikose yakoze buriya uravuga kuri kwa degree ni ikose yakoze iri gutekereza hafi yatekereje hafi buriya ari kintu kiko gutakaza dressing room degree urumva ikintu cyo kuri degree kumurekura kumurekura njye ndi kwanda kumvisha ko uri umutoza utere umusaruro gusa Yuri umutoza utereho umusaruro ukine. Ushaka urumva kugira ngo ryo yugo bumusaruro. Yatakaje dressing. Ushobora kubikoroka bikina ariko kabari ikintu atakaje. Birumvikana. Icyo nyine yabataka ngira ngo abantu baraza kwireba kuri YouTube yacu. Ifoto yabataka. Abataka abantu umusaruro umaze gutanga. Harimo abataka babiri yiguriye. Wa miliyoni 100 na miliyoni 74. Abo bantu bose yiguriye yaba Anthony yaba Hojland. Bafite bose ni ba 007. 007 ba Umva nta kintu kimwe bafite yaba assist yaba igitego nta kintu kimwe bafite mu mikinirimo bamaze gukina bose urumva ikintu babisobanuye ni kimwe umwe amutakaza miliyoni 100 kandi uri ukina muri Manchester United watanzwe miliyoni 100 batatanya kugeranya n'uwo ndatanzwe miliyoni 100 cya Grealish muri Man City bakajya kureba ibye Declan Rice bakajya kureba ibye Jude Bellingham bakajya kureba ibye nyine bafata abandi b'ijana nano ko bafata abandi babaye flop bafata abandi barimo baritwara neza aho bari bakuzwe nayo mafaranga yawe kuko iyo ni ekipe ni ekipe nkuru ni ekipe nini ni ekipe ariko ikomparana ni makipe makuru nyine imageze yawe ubushongura n'ubukaka ubwo urambwira ngo umutoza icyambere cyo biragaragara ko mu bakinyi yaguze yaribeshye yarihenze noneho ndimo reba hasanzwe yaba Marcus Rashford bavuga ko atishimye we yariteze ko azaba kapiteni wa kabiri wungirije siko byaje kugenda amaze gutsinda igitego kimwe na system muri isezo ako no mama ukajya kuri Sancho no wari ufite umwataka navuga ngo waramurekuye warajugunye biragaragara ko Sancho na Man U na Ten Hag tugera Ten Hag nta mikorere yose yarabaye byararangiye biragaragara azasohokamo mu kwanza azasohokamo ono akaza ikindi kintu witwa Hodiland we wende byuza niwe muragerageza uko kiri mu cyane ako nawo ni 007 ntacyo kimwe ako byuza mu kibuga byuza we byuza mu kibuga we urabona ko uwo nubwo ibyo ari gukora byo ari kubyikora ku giti ari ikintu buri ukora buri ari kuntu umuntu umukinyi atsinda ibitego kuko ari umukinyi witaga natuvuga nka Ivan Toni cya katuvuga ngo uyu Tim Puki we kipe no Norwich Norwich atsindwa ibitego bine kuri kimwe igatsinda agatsinda kimwe kimwe yakibonye Manchester United akakanya ikibazo ifite twose tutemeranye gutsinda Manchester United gutatu kubusa na utatsinda ibyo bitako si byo si n'amanu yo nyine bazabitsinda ariko nane makipe bazabitsinda kandi akomeye ahubwo inkuru irimo Manu iri gukina na Copenhagen igitego urabona uri kwishaka nako ukabona ahantu kiva ukabona nyine Manu gusinda kimwe yahangayitse imirakira na Sheffield yanyuma Atego cyabuze. Ime se maniyu icyo kidasinte cyane nabwo gukina binani. Aho ni wori bibuye. Udatonde. Icyo bisobanuye ngo kudakina. Kudakina nyine iyo udakina umupira igitego cyavanye nyine udakina. Ni igitego cyo mabwire ngo kugira ko yavuze kuri Hojland nyine. Ngiye kuri Hojland. We ubona ko iyo ndebye equipe yose muri rusange. Hari abakinnyi nyine barimo barakina. Nta bushake n'umuke bari gushyiramo. Niyo mpamvu rero ni umushake n'aramenya. Naho rero mutoranye. Urebye nimba ngo. Urebye namu vuse. We kibuza arimo aragerageza gakira nimba yo kubona kandi no kwita. Nawe ugereye mpamvuze ngo ntabwo ari kubikorera umutoza ari kubyikorera ku giti cye bitewe na pressure na wari ahubwo ari kubikorera ko niwe wamuzanye kandi iyo muzanye nziko abantu bose batamwemera nyine icyo umuntu ashobora kuri wikendi kuri Manchester United isanzwe nabonye umukinnyi witwa Anthony uri free style ku rwego rwo ajya no kujya no mu kibuga abonaga ko agiye mbona arakaye ku rwego bigaragara ko nyine arakaye undi utwa Jamie Carragher niwe wabwiye gari nevoye we ikintu cyose baramubajije ati kuri Sky kuri Plato baramubaza se ubona ikibazo cya Man Manchester United kiri hehe ahita asubira direct ku ba boss ati family gereza Jamie Carragher aramubwira ati muzahora muri ibyo bintu muri muri family gereza muzatuka ikipe yacu iri kurimbuka sezishyize ko Man yabaye ya gatatu iri kwitwara neza ko mutigeze muvuga family gereza ko mwese mwagarukaga mukavuga ngo uyu mutoza ngo arashoboye ko mutigeze mukomera amashyi family gereza ariko urumva umushaka utukumbura ikibazo neza agiye kuri family gereza ntabwo wamurenganya ashatse yaba ari kuyobora yajyamo akagishaka neza ahubwo nanone kuri Manchester United none ahangaha cyose family gereza ni ukuri ko mwana ikibazo ni coaching kuko family gereza ni active byayo
ariko nanone akakanya mano nago byabuje nubwo byari ibintu byari kubiye gatatu sezishize oya nago nago byabuje ibintu nashaka kwangaza ngo family gaza nacyo zateje nyamara nimbushyize isoko ikipe ku isoko mushaka kwigurisha ikamaye igihe kingana kuri mutoza namuvuma nimwe n'imarakora ajya ku isoko n'abakinyi batazi mu gihe gikurikiraho ya ndabyemera mantara mu kicyo nyuma kwanze ikintu kigaragara mu ariko gyari kintu kimwe cyangwa ariko none iyo kipe uri kuvuga ngo ngo ntiyigeze ijya kwiza kongirwore ngo muvoma zibe Arsenal yaguze bangahe oya we Chelsea cyo ikibazo ikibazo ni kuvuga basha no kutajya kuntu binjye muri champion basha no kutajya kugura byo nabo bafite bakiyubaka mu rugo buryo gusa ejo nabyumva wewe bakaba bizordere mu mutwe ariko none hari ikibazo kimwe ngiye nibaza tugeze kuri juni muzi gukina juni ya 9 muri champion muzi gukina imikino ibiri muri Muri nuzo. Ahangu mtuza akabaye byuze. Ikintu muri Champions League. Ariko still Manchester United biracyagaragaza. Iragaragara ihagaze nayo. Naba kifite nako biremeya niyo itanaguze. Andi andimagaza nini? Yakabaye ari rwa. Messing room muri kiku backing umutoza biri kugaragara mu kintu. Cyo cyo kibazo nyine kwasi. Kwa muri Ingereza irarengana nimba ari umufana wa. Ingereza nizaje kubwira nzizaje kubwira umutoza ati shyiraho kapiteni hari magwaye. Oya yo nyine nibyo mwati umunashaka David De Gea nyine umunashaka yacukumba kajya hari agakorayo ariko avuye akazangana niho bana yakuri igisuzo nanga kuko iyi kipe none Manchester United ifite nkuko mu jaho akinyeri ifite muri kano kanya n'abakinyi batemerwa gutsindwa buri match cyase ngo batsinde batabishye igitego bakara abakinyi uze bakina bakara aba gatandatu ari aba gatatu bagasaba bati dukeneye gushyira mu kinyariya ni twese tumubona bite na Firmino Gresini yakoze ariko muri kano kanya n'abahari n'abaje bose abakinnyi ba Mane abakinnyi babi uya Mane ifite ndi ntakari babi cyane ntakari babi rero nyine niyo mpamvu ntabwo nshaka umuntu uzana Firmino Gresini muri ibi bintu bya Mane iyo kubiri gusitira guringa gutya Firmino Gresini rero ndi fara kubwira ngo abakinnyi bafashwe ba Mane ngo baza muri Big Four irarengana Firmino Gresini nimbi kugurira muri Rabati oya nyine oya mfore kongera muri Mediane Oye cyose cyemeje ushu nazari ba purizana mwifuza ari kintu kibi kiba umukinyi wewe wisabibonana baramugwahaye wewe wisabibonana wise bigatuma nabo abamu nibyo muri byo nyine nabo sibyo nago Rashford uri mu bakinyi beza nuzari ifite Manchester United fitse zishize yo even na Premier League yero mu bakinyi batanaga igihe mu kimukinyi mwiza muri Premier League akakanya aho umukinyi mubi ufite igitego kimwe muri match hafi 10 na zingamo zo gukina isese nabo nasho de kuranga basho bundi ukipe cyo gaje mara tsi ubona kuna meze kuki nyina dushaka gukina iyo mpamvu ni iyi niyo mpamvu ati coaching dressing mpamvu ni family gereza cyangwa mpamvu ni niyo mpamvu abantu dressing room nyine ngo tene yaga ngo ni ya backing ba mu backing gute baze banamutoreza bakuguriye umu mediateur wagusimbura Casemiro mu gihe yagize ikibazo si sawa uwo bwa wese bibonana Degano mushaka baramuguhaye cyumubaye mwiza w'umuntu uboye mu wifuzaga nitwije twumva wenda tene akavuga ngashaka arike je nta nitwije tubyumva avuga ngo arifuza arike aramushaka bikirimo imbaraga ngashaka arike sibyo nta ndi mwata kundi twize twumva yifuza Osimhen wapi bande wapi ibi bishakiye Hojland wena scouting baramuhaye ngo Hojland tubitsa ko auje scouting n'umugabo witwa Eric Ten Hag agahuza scouting n'umusore witwa Anthony agahuza scouting n'umusore witwa Amrabat agahuza scouting n'umusore witwa Anthony Marassi ndetse no witwa Isandro Martinez abo nabo n'agence imushakira abo umuntu badahuje scouting n'umwe mu bakinnyi bose n'umusore witwa Casemiro ndetse n'umusore witwa Casemiro wenyine ku rwego nawe regiyo niyo nini sanga nabwo amuna navuga ko urumva ikintu abafana bamanu cyacu turimo twese ni njyawo ijyawuro biragaragara ni wa ngo twaraba no Casemiro se yashatse yashatse De Jong wamuzanira Casemiro even aramuzanye abandi bana muri Chana Bench kugira na byeme tubitse ko ni scouting witwa Ten Hag afitemo imigabane abantu bamanu ngo rero kuba yaragiye kwishakira Hojland family gereza karamugura yanamuguza n'amafaranga atari na make ntabwo umukinnyi wa 70 n'enya n'umukinnyi w'amafaranga make tubyemeranyeho ntabwo ari umukinnyi w'amafaranga make kuba management yawe yasohora amafaranga na gutyo ntabwo ari make wewe waragiye kugura ba Taylor Marassi nibo wizaniye wizanira ba Lisandro Martinez uje kubaka ibintu byawe barabaguye ko nibo watse nagira ngo abantu bavuga ngo ntabwo family gereza bakinze ya bakinze tene ijya kumuzanira Mbappe atamubatse ntabwo bishoboka cyane mbere yuko tumuvuga tubitse amacha afite araza gukina n'ikipe ya Newcastle umunsi we kwa gatatu rero izamuka aza gukina n'ikipe ya Newcastle muri League Cup abara ya Old Trafford n'ubundi wagiye kongera itsinzi imbere y'umugore n'abana imbere ya family kwa gatatu kwa gatatu cyane na Fulham
Manchester United muri kano kanya itameze neza mu kijyanye n'ubukungu cyase na family Glazer bo bongiyemo Serge Gnabry uyu mwana akaba ari kumwe nabwo ngo bakaba wenda nago aku akuziko bimeze nka byabaye Dani wenda batugine gushya mu maporo santage zerejo neka turebe wenda ubwo ubwo bazaba bifatanyije nimba icyo bazakora bakaba bakemura ibintu buriya agafaranga ndetse n'impinduka zaje ngiye n'umukinyi hindura mind ukani kipe Manchester United mu kwambere wenda harukundi kuntu ije ihagaze ubundi ture kuntu bizagenda dukora ku musozo reka ture kuri umu papa umu Espanyol wa bibira bwa itsinda ry'umupira w'amaguru hari muri igihugu cya Espagne ubundi tugane ku musozo amaze gufatirwa ibintu bwa di yitwa Luis Rubiales akaba yewe wari president wa federasiyo mu gihugu cya Espagne ngo iyo tuvuze federasiyo abantu benshi batakunda kubita na Ferwafa n'uyu we Ferwafa muri Espagne kugira ngo abantu babyumve neza aribwo yitwa Nefe yo muri Espagne nyine urumva rero uyu mugabo nyuma yuko ikipe ya Espagne itwaye igikombe cy'isi uyu mugabo yaje gusoma umukobwa mwana w'umwari cyangwa se umwari n'umutegarugori mwana w'umukobwa amukubita bisu arigendera ese uyu mukobwa ubundi afite imyaka ingahe nimukuru kwari mukuru bwo nimukuru naba yasi imyaka 25 isaka abantu baziru ariko iyo bizi yakoze ibara ivugisha abantu benshi cyane afatirwa ibihano mu gihugu cya Espagne ineko atari n'uvango ya football ineko yo mu gihugu cya Espagne ricari ibiganiro ibyo bintu naho ni secretary of FIFA bigenda bigarukaho abaza gusanga ibyo bintu bidabitse ahagarikwa iwawo mu gihugu ariko FIFA yari itaragaragaza reaction imwe ku mugoroba rero nibwo yaje kugaragaza reaction y'imyaka 3 y'ibihano yafatiwe atagaragara mu bikorwa n'imwe bya siporo yaba kuri stade yaba ahantu hose nta n'umwe yemeye kugaragara ahantu hose imipira yose itegurwa na FIFA nta urumva nyine yahagaritswe mu bikorwa bya siporo umugabo ariko abantu benshi bakibaza cyane cyane abantu bo muri Afrika n'ahandi bazi ko ibintu ari ibintu bisanzwe bakibaza iyi bizu yacu Afrika ari bisanzwe Afrika ntabwo bisanzwe aho kuba ni Burayi bazi ko bisanzwe kandi mbona aribo babikabiriza yakarega nyine Burayi Iburayi icyo bamuziza bavuga ko ubatari uburere yakabaye atanga bitewe nuko yagiye sinawe nyine yasomye by the way yasomye n'abandi yagiye asoma ariko we yamusomye central eh yamusomye abandi bamwe yewe bivuga ko ingi atari imico myiza yakabaye ari guhereza yabo umwana uri mu rugo cyase undi uri kuri televiziyo uri kureba bivuga ko ibikorwa nyagiye akora ku mashusho nk'aya ngaya ariko se tubigishije kuri iyi scenario tubirebye nk'abo bantu iyi scenario nka kukanyira ku abantu bahise babonamo ikibazo ya babonye imico yose bikimara kuba kukanya abantu baguye mu kantu batima gutwaye baguye mu kantu batwaye igikombe imyaka byare byandika mu gitondo muri ara yesiba kimomo ano si ibinyamakuru byo byabicuruza urumva ubundi muri Espagne n'abantu bazwiho nuko nago basomana uzari bagiye kujya mu cyumba barasomana cyane urumva rero kuba igihugu cya Espagne cyabigize gukena uko mu mico yabo ikindi n'iki baba be expectinze gusoma ngo rutarwaye muri buri buryo babayibonye imico zikomeye cyane none byakanga bitewe n'uko nawe gukwikirwa n'abana bari mu rugo n'ibiki byose bahita bagakora ibintu nawe bitemeye mu ruhame bahita mugufatira ibyo bihano urumva isi kuna abantu duteye turi abantu dukuririza ibintu by'amafuti bidafite n'ikintu na kimwe byanduye cyabyishe turumva itangazamakuru ryo riba riri mu bucuruzi kandi itangazamakuru ryabisigiye cyangwa itangazamakuru mvuga ukuntu bigenda ntabwo none se iyo banyamakuru itangazamakuru ryo ryabisakuje kugira ngo n'abandi bantu bentirivene babiri bafite articles bafite articles bashingiraho bajya kwandika ntabwo bahita bandika gutyo gusa ngo icyo bita gucyushya inkuru ntabwo ega ntabwo iyo none se iyo batabyandika urindi iyo batabidiyo ngo bitindo ni ndori bubeho ni wewe ni cyo gitangazamakuru cyangwa umunyamakuru ngo ntabwo yaje gushyushya inkuru yuko uya muri Espagne ko nari ubwo muri Espagne bo bari mu kwisha n'abandi bazungu babaho nko ku mugani w'Iburayi mu gusomana bo ntacyo zabigiraho uzaba ari bagiye mu kibuga gusomana ni ibintu byabo barasomana cyane ariko iyo ni ikintu nk'ikindi kibagikuru cyane imbarutso ya byose bigaragara cyo uyu mugabo yari yicaye bine bishyushye
Nu, abati excitement rero irengereye cyane ikwiye kujya yirindwa mu bintu kugira ngo atabihotirwa muri buno buryo uyu mukobwa yarasunitswe kujya ajye kuvuga ikibazo cy'umukobwa agiye kure niho agiye kure ikibazo cy'umukobwa agiye kure ikibazo cy'umukobwa agiye kure umukobwa ni ikigwari yego na atabikoze agutagufite intention nabo wewe uzajya kure tuzi nimba ari amafaranga ni tuzi nimba yaragize oya nyine gusa article ni nkuko yakubwiye kuba ni imba ndi gusoma muri comment uzare ni nyamakuru cyabyenze kuri inzu ariko no kwisagamba bya biriho muri comment bakwiye ko article irimo nyine ya atakurikije mujyana football none ko bitemeye gukorwa nyine muri buraho iryo turabyeye iyo umukobwa atajya kurega umukobwa wabikubwiye nawe wewe wivanga iyo atajya kurega nyine article byo kuba wayirenze rega article zirari nyinshi no mategeko uyu mukobwa yajya yirenzeho nyine bibiye nawe uyu mukobwa ashobora kuvuga ati ibi bintu giye nawe Wemwa byumvikanye kuki muvuga mu ngo ngaritekereze neza. Nyine yashaka yo kujya mukobwa atunzwe mikora avuga ati ibi bintu bikuse kugahatuga. Yambo nyine arashaka. Urumva rero aho ngo baba. Ni foto yabana ku mukobwa arahagaze ubona ko nyine umukobwa yarahatirijwe. Umukobwa yarahatirijwe bigaragara gusa nge kuri nge. Azize urw'abagabo. Nta kintu azize. Ya nibyo ngibyo tukana ku musozo. Gusa none kuzira bizu nani ikindi kintu cyarenze bizu wakoze. Urw'abagabo? Ebanu. Katugane ku musozo w'ikiganiro cyacu rero tuba twateguriye mu makuru y'imikino tukwiza kuri subscribe hano tujya tubana mu biganiro byacu byose tuba dufite twe turi GB Sports mu kiganiro cya Tugane Sports Show we sign out.